Ese ndagushuje ngo ayikaze nizere kumeze neza none ugire umunsi mwiza ngaho making a subscribe ukore share hanyuma icyo dushaka ni subscribe kugira ngo amakuru nibindi biganire binyura hano ubibone gatanu kuri gatanu yitwa Araserutse TV je nitwa MC Roberti nguha ayikaze nanone kandi komeza ugumane natwe mu biganire bitandukanye ndetse ukomeze udutere courage eh duhe courage ni wowe byose ubivu udukurikirane wowe boss kubera ko ushaka kutubwira uti ibi ngibi ntagari sawa we are ready kubikenjinga bigahinduka ariko nanone nje ukubwira kuri Miss Rwanda uziko maze iminsi ngubwira Miss Rwanda nakubwiye ibya Prince Kid nkubwira ibya Muheto Divine ahubwiye ko uwo bita Prince Kid kandi iyo nkuru inashizeho masaya shize akomeje kuvuga yuko mu byukuri yaba yararengaye ndetse mu ngingo izirindwi yatanze zikemeza kuba agomba kujya hanze hanyuma Muheto Divine Miss Muheto Divine ahise afata iyo rukiko afasha urukiko kubera ikibazo cy'imodoka ye ati se imodoka nge nzayihabwa nande ariko ni ikibazo gikomeye nabigarutseho mu minsi yaje ndavuga ni se niba uyu Miss Muheto Divine yari kuzahabwa imodoka na Rwanda Inspiration Backup hanyuma mu gitaraza nkuko byasobanuwe n'umuyobozi cyangwa se ambasaderi wa Hyundai hano mu Rwanda yavuze ko imodoka iri mu nzira ndetse iri hafi kuza ariko ngo habaye ikibazo cyo gupakurura ariko mu gihe apakuru igomba kuba igejejwe I Kigali iyo modoka ntago yabonetse iyo wajije n'uri ya mugabo wavuze ariya magambo uriya ushinzwe Hyundai inaha I Kigali avuga yuko imodoka yagitswe cyo gupakirwa ariko umuntu kongera akavuga ati se gupakirwa bihuriye n'abateguraga ibijyanye n'ibihembo Miss Rwanda agomba gutanga none se ubwo ntago byabisobanuye ko uyu Miss Rwanda mu bintu byose yagombaga kubona nta na kimwe yigeze abona ya ma company yose nta kintu yigeze amugezaho icyo nacyo ni ikintu abantu bakomeje kwizera bavuga bati uziko mu bihembo byose yabwiwe ushobora gusanga nta na kimwe yigeze atwara Hayari yemerewe kujya muri hotel every week na family ye ibyo wasanga bitari bigezweho kuko muri Rwanda Special Backup page makavuyo yari yemerewe imodoka ye kuyikorera entretien kuyitaho mu gihe kingana n'umwaka yari yemerewe kujya muri salon hari hotel yemerewe kujyamo hari ibiro yari yemerewe hariya mu mujyi wa Kigali ni byinshi sare yari ihumagane nane ariko muri ibyo byose abantu bose bakomeje gutegeka ko nta kintu yabonye niba kuko uyu Miss Muheto Divine afashe ya mbere agahita avuga ati njye wendagiye ngiye mu rukiko uyu mukobwa turasanga uruhande rumwe afite ishingiro urundi harabayeho ubushake buke cyangwa se kureba gake kwa management ya Miss Muheto kuko iyo ishyiramo imbaraga ibi byose yakwiye kuba ari kubihabwa ariko se n'ibimodoka yarayibwiwe yara